Nkuko ubibajije rero nubundi ndabigusubiriramo ko njyewe ibyo abantu babonye ukundi ntago ariko bimeze nta kibazo dufitanye kuko abantu batonanye turi kumwe n'ubundi bazatubonana. Kivu Sport ni umuryango, Juvenali ni umuyovu, nanjye ndi umuyovu. Ntabwo twari duje inshingano ya chairman wa company nka president wa association kuba turi kumwe tuvugana n'ubundi nta kibazo dufitanye njye na Juvenali, tuzanakomeza tuvugane kuko turi kumwe muri association nubwo ari chairman wa company ariko ni umunyamuryango wa Kivu Sport. Kuba twari turi kumwe rero twabonaga umupira wa Arsenal, hari ibyo twaganiraga bitandukanye, ntago biriya twabikoze kugira ngo tugire abo dukonfirima cyangwa dukonvenke. Oya, impinduka zaje kubaho nyuma icyemezo gifatwa na komite ko gestion ya ekipe yari muri company igaruka muri association. Ndumva icyo nabigusubiza ibyo ngibyo. Murakoze perezida ndetse n'abandi bayobozi. Ikibazo cyanjye cyareba perezida n'ubundi ikibazo cyanjye kiragira kiti twabonye nanone ibaruwa ya hoteli byose birajyanana niba binyemereye bureze yishyuza amafaranga 53 yishyuza ikipe ya Kivu Sport mu by'ukuri urahereyeho cya hoteli. Kivu Sport ifite umunyamategeko kandi ndakeka ko kiriya kibazo dusanzwe tukizi, ariko dufite umunyamategeko kandi uri kubikurikirana neza umunsi ku wundi. Ndakeka ibyo byo biri mu nzira nziza kandi bizakurikiranwa bijya ahagaragara. Ikibazo cya kabiri wari uvuze ubaza nimba iby'imigabane yo muri kampani n'abashareholder bayo byose nabyo ni ibintu bijyanye n'amategeko ariko binabarika. Kivu Sport company yashinzwe na Kivu Sport Association. Ubwo rero ajya guhabwa iyo management ya company na kujya mu company managing equipe, abo bashareholder ibyo byose ni ibintu byanditse bigaragara, nagira ibyo avuga ko ari byo imugomba, wenda tuzicara tubivuga n'abanyamategeko barahari natwe turebere, ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndumva nta kibazo bizateza. Leonidas baje ikintu bazo cyiza ariko ari ishusho ari ikintu ushaka kubakuriraho kimwe cyo cy'amatsiko kiveho burundu kuko n'ukibona gutyo nge sinzi ubwenge bw'uko bungana. Umuntu ubona Kivu Sport mu isura ya Juvenali cyangwa kibona Kivu Sport mu isura ya Generali mufata sinzi uko namufata. Mfata nk'umuntu udasobanukiwe niko nabyita. Kivu Sport yashinzwe muri 64 imaze imyaka 60 igiye kuzura. Njyewe Juvenali n'undi uwo ari we wese azaza atambuka, ariko ubuzima bwose Kiyovu yaba hari kizabaho, ntabwo ari ubuyobozi bufite nonaha cyangwa uzayigira. Nta muntu ugomba kujya hejuru izina Kiyovu, nta n'ubuyobozi ugomba kuba hejuru ya Kiyovu. Ni ikipe ya rubanda yashinzwe n'abantu benshi, ifite abakunzi benshi batandukanye. Niyo mpamvu ubona ntihakagire ubona Kivu Sport mu ndererwamo y'umuntu umwe cyangwa undi ngo nuko muri ako kanya ari mu nshingano. Icyo ni icya mbere. Ikindi warukomojeho ni ukuvuga ko yarambajije ngo andi madeni deni ushobora kurenga ariya tuzi ushobora. Niyo mpamvu rero habayeho imyanzuro y'inteko ya komite nyobozi nk'uku nguku, twafashe umwanzuro ko hari ibyo tutabonaga kandi twari dukeneye mu rwego rwo kwirinda ibyo byose ko nimba hari n'ibihari byakwiyongera, dufata umwanzuro wo kuba kuko tubyemerewe n'amategeko, dufata umwanzuro wo kuba duhagaritse kampani kuba by'agateganyo guhagarika gukura ekipe mu kuba ijererwa muri kampani kagaka kujererwa muri asosiyasiyo ko kampani ntabwo twayihagarika. Nubwo rero ubwo inteko rusange iza assemblée générale izabifata umwanzuro ntakuka, turimo turayitegura vuba vuba nabyo muzabimenyeshwa. Reka se nk'umwunganira nta kibazo biteye kuba hari ayandi madeni cyangwa hari ibindi bintu, ndashaka no kuza gukomeza ku kibazo Rigani yavuze cy'uko umuntu yavuga by'imigabane. Iyi kampani yabayeho mu 2019 haba twebwe yataraza mu buyobozi na Juvenali tuvugana yataraza mu buyobozi. Kivu Sport
association ari we munyamigabane wenyine icyo gihe ikipe ishingwa cyo gihe company ishingwa kandi company yari ifite mu nshingano gukora ibintu byinshi ibi byo kujera ikipe byaje mu nyuma so nta ntungenge biteye vuga ngo umuntu ngo umunyamigabane ku giti cyo ko mbere na mbere kugira ngo umunyamigabane wa Kiyovu Sport Company nuko buri umuyovu so ikibazo cyose cyavuka cyaza muri assemblée générale nko muri association tukakirebera hamwe kandi migabane igira kumitangwa tukareba uburyo bukurikije amategeko niba koko iyo migabane yaratanzwe twasanga yaratanzwe nka assemblée générale tukagena uburyo iyo migabane iza gukoreshwa cyangwa migabane yasubizwa nyirabo ariko kugira akanya nta kibazo kiravuka cy'icyo ngicyo nta nicyo duteganya kuri zavuka nareho ni dasi kukijyanye n'amadeni ibyo byashoboka ko nta handover aba umunsi handover yabaye nibwo tuzamenya ibyo bintu byose kandi amadeni nayagera kuntu afatwa ajya no kuntu yishyurwa ibi by'igitego nabyo hari ibyo twabonye bidasobanutse nk'ibintu bavuze ngo inyungu y'10% ntituzi iyo nyungu y'10% yavuye kuri angahe kuko amafaranga twaye tuzuye mu gitego ntabangana kuri iyo so turimo turabikurikirana ne yo twaye tuzi ntabwo ari ngombwa ko umubare urumva ibintu bya kontragati y'abantu ntabwo ngombwa ko bijya hanze ariko muzabimenya iki turaje ishinga rero ni ukugarura ikipe mu kibuga igakina kandi igatsinda nta muntu kamara twese turi aha ngaha kugira ngo dufashe Kiyovu nibitunanira natwe muzabona abandi bazadusimbura kandi turizera ko bizagenda neza twese dufatanyije iki ni ikipe y'abayovu abayovu bose barasaba kuyiba hafi kuri association na company n'ubundi nk'uko yabikomojeho Karimu na president wa association n'ubundi Kiyovu Sport Company n'ubundi yashinzwe na association kubera yashinzwe na association board members cyangwa board of directors igizwe n'abantu n'ubundi ahandi urebye ni bano bari muri association ko board of directors ifite abantu batandatu barimo chairman wa ariwe Bukeshe Venal harimo Regis Dorimana ariwe president w'undi association harimo vice president harimo Karim harimo nge vice president Muhire wa kabiri harimo n'uwe bitatsire na Shyaka turi abantu batandatu n'ubundi board of directors ya company ya Kiyovu Sport n'ubundi abayigize uzasanga ari babandi turi hano turi no muri association bivuga ngo rero nta mpungenge ibyemezo byaje gufatirwa muri Kiyovu Sport Company n'ubundi bizagirwamo uruhare n'abo ngaba bayiwe n'ubundi association bisobanuye yuko igihe cyose haza raporo cyangwa handover ivuye muri Kiyovu Sport Company igomba kuza n'ubundi ishyikirizwa association n'ubundi abagize board of directors ba company ya Kiyovu Sport n'ubundi bayirebye kandi nabo n'ubundi bari muri association kuko nta mpungenge niba muri activities zirindwi ifite harimo sport mu gihe sport yaba ivanwamo management bayisubiye muri Kiyovu Sport Association bisobanuye yuko izindi activities eshatu zishobora gukomeza zigakorwa zigakurikiranwa n'ubundi chairman wa board of directors wo muri Kiyovu Sport Company we Bukeshe Venal bivuga ngo n'ubundi tugiye kuzuzanya wende cyo twagunganiragaho niyo management ya equipe ariko nayo igihe cyose amara kuba handover cyangwa akabaho ihererekanya kugaragaza ibikorwa bya Kiyovu Sport Company byari bihagaze gutya byari bigeze aha twari dufite ibi twaburaga ibi dufite aya madeni dufite ibi cyo gihe rwose ikibazo cyose muzatubaza kijyanye na Kiyovu Sport uburyo ijerwa nka club tuzaba turi ready yo kugisubiza no kubona umuti wacyo mu bushobozi bwacu dufatanyije n'abanyamuryango bose muri rusange ba Kiyovu Sport Association ndetse n'abakunzi ba Kiyovu Sport bose batarayinjiramo cyangwa batarabanyamuryango mu buryo bw'amategeko ya murakoze nako nashaka ndumva nahera ku kibazo cya mbere warumbajije vuga ku byo navuganye uburakari ivuga ibya match fixing iyo ari urwego umuntu ugukunda mu ekipe waba ufite n'umujinya n'amarangamutima no gutsindwa utabiteguye ukavuga kugira ngo wumve umutima wawe uruhutse ariko ntago nabyemeza ijana ku ijana turi mu mupira w'amaguru ushobora kuvuga ikintu kikagukurikirana ntago ibyo mbyemeza ntago mbyemeza nabivuze ikintu cyatumye mbivugaho hari en fait hari ibyo twari twakoze nk'abayobozi twumvikanye
mbona ntaga ariko bigenze mu kibuga no gupanga liste y'abakinyi bari gukine ibintu nk'ibyo ngibyo mbivugana n'amaranga mutima n'uburakari bwo gutsindwa ariko ntago nabivuga ngo 100% ngo naravuze ngo nta ya ne experience baje ku muntu cyo bizaza so gucha mu gato iyo ni ibintu ntekereza ko umwaga asaba imbabazi mu cake skiza kubera ko ikintu gikomeye usaba nzisaba yo mu rusange oya abo nibaze bimbwira kuzisaba nzazi basaba cyane cyambere nyagiye ngusubize cyakabiri cyo waruvuze warumbaje gukerekeye abakinyi association yaguze cyo sport rero shehe abantu bako ibyo bintu abantu bikomplika ndagira ngo niyo mpamvu na ari inama twakoranye na equipe bivane hono rujije burundu Juvenal na General na abantu bazasha muri cyo batambuka ariko cyo sport association yashinze company nta mukinyi wa Juvenal nta mukinyi wa General abakinyi bose nabakiye vu sport kontra zabo nabo zandikwa ndori imana Jean François Regisse bikavuga ko na kontra mu ibyo bose mwazisabye aho tarazihawe kontra twa biri muri handover biza nibigera igihe n'umuntu tugeje inteko rusange azabiduha byanze bikunze ko izo abakinyi naguraga twabaguraga mu rwego rwo kurengera inyungu za Kiyovu kandi twaguze abakinyi bashoboye nta nimba bitaranashimishije uruhande rumwe ariko nta kindi cyo twari tugambire no kubaka Kiyovu nta mukinyi wa umuntu kugita icyakinyi bose n'abakinyi ba Kiyovu ntago nta mukinyi ufite uruhanda abogamiye mu kibuga barakina n'abakina ikipe irimo umwuka mwiza afete muri rusange najya ngusubize sheha kuri icyo kibazo uvuze cyo kwishyura kumande twari twaciwe hari abakinyi batatu baraduciye amande ari Shaibubu undi twa John Manu na Vuvu Pinok icyo mpagazeho cyambere nuko Vuvu Pinok iwe yarishyuwe igihe wamwishyuye kuko twabanje kumubura muri correspondance ahantu yarari mu avocat tuzakusanga ari muri Turukiya nkuko mu kazi kacu ka buri munsi na Turukiya dufite ibintu cyo dukorerayo saba abantu bari bariyo twohereza amafaranga baramwishyura byo arandu confirma ntirebona ikindi kuri bari abanyasudani ni diri yarimo chairman wa company Jvena so hari amafaranga twamuhaye ngo abishyure iyo diri no yikurikiranye kandi ndumva nabo batari gukura batari ku approvinga ko twishyuye amafaranga batayabonye so nibyo byose biri mu byo tuzahererekanya mu buhasha ariko niwe iyo deal y'abanya Sudan wayikurikiranye kuko nayo baravuganye nabo nuziranye n'aba manager wabo nayo wabishyuye abanya makuru batwemeza ko bishyuwe nta kibazo bafitanye nacyo sinzi wende icyo utumvisha aho ngambwiye ko uwo mpamya neza nge nishyuriye ni vuvu andi mafaranga tuyahaciye mana nawe icyo mpamya kano kanya nuko ntago twari gukurwa bibihano atishyuye ubwo rero ibisigaye ni ukumenya yabyishyuye ate yabyishyuye gute mbega bumvikanye iki ariko nkibigaragara natwe ibyo twabonye nuko bishyuwe so igisigaye ni izo preve z'uko bishyuwe ariko ibindi byose nta kintu abikubwiraho keretse wenda umufesi nzwe ku gitike ukamaza atse ko bivuga ko abantu batishyuye wabarabishyuye n'izo preve ko yaziguha urakoze ubajije ikibazo cyiza rero ndagusubiza mu buryo bubiri butandukanye Juvenal yandikiwe iletere bimumenyesha nubwo atarayisubiza ariko warurega Juvenal ntago sinzi impamvu muri kumva ibintu nabi ntago twamuhagaritse hagaritswe ibikorwa ntago bya Juvenal hagaritswe ibikorwa kandi bihagarikwa n'urwego rufitiye ububasha na Brado Ferri yabamo hagati yacu na Juvenal ku rundi ruhande cyangwa bijye mu mategeko kuko ntabwo twakoze ikintu kinyuranyije n'amategeko nkeka ko nibyo bintu uvuze wenda kuba yakora opposition bitashoboka cyo ni cyambere ikindi cya kabiri warumbajije no ikijyanye n'iki nicyo ngikimuze cyo ntaga radusubiza ariko hari urubuga tubana n'abarengwe ko bitashoboka ibyo bintu ngo wenda akore opposition n'iki ari urubuga tubanamo ari imbuga zitandukanye tujye tubanamo za Kiyovu kandi yanditse avuga ko bagomba gushyigikira ubuyobozi bugiyeho avuga ko rwose ari byiza nawe ahari gufasha ekipe na komite yafashe icyo cyemezo nta kibazo kiri hagati yanjye na Juvenal cyangwa kiri hagati na komite tutegereje imyanzuro izava muri Assemblée Générale
turimo turategura vuba vuba ngo bifate umwanzuro na kuka ku cyemezo twafashe uyu munsi ariko president tubize mu magambo make kuri icyo kibazo mumbajije ibintu uko mubibona mu bitangazamakuru niko natwe tubibona ibintu biri mu rukiko kandi rukuru rwa gisirikare ibintu uko bivugwa mu rukiko nta myanzuro irafatwa n'urukiko use twebwe twakurije ntago turi hejuru urukiko dutegereza ibiri mu rukiko uko mubibona natwe niko tubibona ibizaba tuzabatangariza nimba ari byo tuzakora cyangwa icyo ariko tutegereje urukiko natwe tubibona nkuko namwe mubibona kintu na kimwe cyangwa umuntu ari we wese yewe na komite natwe twafashe umwanzuro ntago twe turi hejuru inteko rusange assemblée générale ni confirme ko agaruka muri company no ku exécuter d'abord nako ni nani yamushyizeho ndagira ngo nkusubize Sidique kuri icyo kibazo equipe Kiyovu Sport ni equipe y'abanyamuryango kandi benshi muri urwo rwego rwa niki cyemezo cyafashwe ni kimwe mu byatumye dufata icyemezo nk'iki gikino ko equipe itari kigera no ku myitozo twakoze inama n'abakinnyi ubu tuvugana ndakeka saa 9 zageze n'ama mutware tugende equipe mu myitozo equipe yasubiye mu myitozo yatangiye imyitozo ndakangurira abafana n'abanyamuryango bose bakiyovu kwitabira ekipe yabo Kiyovu Sport ni ekipe y'abantu ntago ari y'umuntu ntago ari yanjye bafatanya n'abayobozi n'abafana n'abakunzi ba Kiyovu Sport bongere bibone mu ekipe yabo ibazo bihari barabizi kandi niho bagomba kubikemura ndashaka ko bazatunga Kiyovu bashoboye gutunga iyo ariyo begere ekipe yabo amenye ibazo by'umunsi bya ekipe yabo transparency cyo nabizeza cyo muri Kiyovu giye kugaragara ibintu byose bya Kiyovu bijye hagaragara mu birebe mu bimenye mu menye Kiyovu imeze ite hagaze ite ariko ni ikipe y'abanyamuryango kandi ifite abakunzi benshi mbakangurira kuza kwitabira imyitozo no gushishikariza abari wese kugaruka muri Kiyovu bisanzwe se perezida ko hari kitwa ngo ni body ya Rwanda Premier League twa twarabonye Juvenal ari we wariye kandi afite n'umwanya muri body Juvenal kuba yarari muri iriya body hari impamvu yarayirimo kuko yarashinzwe gestion ya equipe umunsi kundi chairman wa company ishinzwe gestion ya equipe nimba atashinzwe gestion ya equipe se dutegereje inteko rusange ariko birumvikana muri iki gihe nimba adashinzwe gestion ya equipe ntago ari muri iyo body ntabwo nose irimo gusa ariko mureke assemblée générale niza ifata icyemezo nakuka ariko namwe muri kumva ibibazo muri kumva kandi muzi muse ari ikintu kimutumye aba muri iriya board ubwo nimba atakiri kuri izo nshingano abazitabira board muzababona cyangwa mumenyeshwa hari tagete twihaye ku twihaye tagete imyaka itatu tujya kwemeza ko Kiyovu Sport Association ariyo ifite imigabane myinshi muri iyo company en fait tuvuga miliyari ebyiri tujya tuvuga miliyari eshatu kari zo Kiyovu Sport Association ifitemo twemeza ko tuzabara amafaranga ukuntu twabibaza hari amafaranga tuzabara amafaranga yagiye atangwa na Kiyovu Sport Association mu gihe cy'imyaka itatu none tubare nayo abanyamuryango wenda chairman ari buzatwereka muri icyo gihe cy'imyaka itatu none tubare turebe uko imigabane ihagaze twa twayitageti imyaka itatu nyeka gatarino twabara none aha ngo tu ariko twabibira ibintu bigaragara byari kubibara mu hazaza ntabyo arenga mu hazaza cyo ni cyambi ikindi warumbajijeho nicyo kuvuga ngo kuki tutahinduye ubuyobozi bwa company ntago twamuhinduye twe company yashyizwe na association nine ko rusange yemeje i company ni ya kera abazi byacyo bi company ni ya kera ageze no kuba dufite kimoteri kindi bakibishingwe cyo kuba dufite ibikorwa twari twayimuhaye kuko yagaragarije association ko ari uburyo ya byaru inyungu zigatunga equipe ine kubera iki kipe tagumye muri company twabonye gestion company ni manager mu ngo bidashimishije tuyigaro tuzana muri association nicyo kicyo cyonyine cyadatumye tubiye ariko ntabwo twabwe ngo twagaritse company cyangwa umuyobozi wa company oya twavanyemo igikorwa cya association turatigaruye muri association kugira ngo kibejere neza ubundi ni inteko rusange
zifata umwanzu ari ibintu byo mwitiranya hari nkuko waruvuze ni ibintu bibiri bitandukanye twe dufite fisi gukimihurura biro iri kicukiro ari ya company yakoreragamo nagari association twe ofisi yacu iri gukimihurura impamvu conference bere hanga twakoranye inama na equipe hano byamwe ko mudusanga ruko twavuze dukora inama na equipe umutoza sinzi niba hari ikindi ikimihurura wa presizoma kugira ngo president nyamuryango niba tubaze tujye tubarangira tuti nyibahe zabahamagara muhaze nabo tuzabamenyesha ko hari ibiri kuhakorwa. Hey. Hey. Asi kama rangi.